Yesu ashimwe, shalom, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, njyewe uri kumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer, turatangiye. Reka dusome Zaburi 106 murongo wa 48. Nwaye akagiripa ariko nta kibazo, turasenga. Iyi Zaburi 106 murongo wa 48 haravuga ngo Uwiteka Imana y'Abisirayeli ahimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Abantu bose bavuge bati amen, haleluya. Uwiteka ahimbazwe, yaduhaye umunsi ku buntu. Uwiteka ahimbazwa, ndagushimiye duhaye umunsi ku buntu, duhaye kubaho, uratwemereye turabyutsa amahoro, uratwemereye turi bazima, uratwemereye tugiriye neza. Ndagushimira Uwiteka, asingizwa niwubahwe, nyiricyubahiro, nyirimbabazi, haleluya. Uwiteka Mana nziza, nkuhimbazwe uhereye kera kose, uri Imana yo guhimbazwa no kubahwa. Ndagushimira ibyo dukoreye, ndagushimira ubuntu dusukiye. Uyu munsi twiriwe tugushima, turagushima igihe tumaze imbere yawe, dufite byinshi byo kuvuga Mwami. Waratwigishije, wahagararanye natwe, turagushimiye uyu munsi, turambitsemo amashimwe. Erega nyine umwaka urashize Mwami, turi bazima, umwaka uri kugera ku musozo, haleluya. Twibutse uko wahagararanye natwe mu kwa mbere, twumva twuzuye gushima. Kwa kabiri ntiwaturetse, twumva twuzuye amashimwe Mana. Mu kwa gatatu warahabaye, no mu kwa kane ndetse nushimwe nyiricyubahiro. Mu kwa gatanu naho nuko, mu kwa gatandatu Yesu ntiwadusize, ndagushimiye. Mu kwa karindwi watubereye Imana, mu kwa munani twabonye neza yawe n'imbabazi zawe, haleluya. Ndagushimiye Kristo. Mu kwa cumi urahagarara, mu kwa 11 uradukingira, mu kwa 12 utubereye Imana. Shimwa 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 muri ukwezi kwa 12, shima kubw'iminsi isigaye, shima ku mugambi wawe ari mwiza, shima kubw'ubuntu tugiriye, shima kubwa buri wese Mwami. Shimwa Yesu, urimo urarwana intambara zikomeye n'iziyoroheje, urimo urahaguruka rwose ukadutsindishiriza. Yo shimwa shimwa, izina ryawe ni ryiza. Yesu ndagushimiye, Yesu niwubahwe, Yesu nusingizwe. Ntacyo twakuburanye, uracyari y'Imana, uri Imana idahinduka, uri Imana iriho kandi izahoraho iteka. Nyemerera uganze uyu munsi, utegeke byose birakumvira. Fata kontwari y'ikintu cyose. Dusutsemo amashimwe muri uyu munsi, dusutsemo umunezero, dusutsemo impundu, dusutsemo kwibuka iby'Imana yakoze, dusutsemo kwibuka aho Yesu yadukuye n'aho tugejeje. Umuntu wese yibuka imirimo yawe. Igihe tumaze dusenga twibuke ukuntu Imana ihagararanye natwe. Oh haleluya, kumvishe gusenga kwacu, haleluya. Hari kenshi twaje imbere yawe tubabaye, ariko n'igihe cyo gushima. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Kigwaje ni wowe Mana, Mwami uri mwiza, Mwami urakwiriye. Nakwitura iki Mwami atari wowe twashira, ariko nushimwe. Uyu munsi nimo ndakubwira ngo turimo turawusukamo amahoro, amahoro y'abadugote, y'amahoro agendana n'abizera, agendane natwe. Shimwa Yesu, komeza uganze, wakira amashimo y'umuntu wese. Izina nigera ni iryawe, ni wowe Mana, nta yindi Mana iriho, none n'ibihe bidashira. Uwiteka uturinde, Uwiteka utugirire neza, Uwiteka uduha umugisha, Uwiteka uduha amahoro. Shalom shalom, umunsi mwiza.